Ngaho isi irashaririye bake nibo yahiriye besi muntu urava hehe gashirabake uragana hema isiyanone isiyanone. Ese mama urambwiza ukuri niko byagenze? Ni ukuri bikubwiye niko byagenze. Ubwo se wabyifashemo gute? Mva nawe urumva sinabigenza. Ubwo se wafashe uwo mwanzuro? Umwanzuro nafashe gashirabake ngomba kumujyana mu buyobozi mu nzego zo hejuru. Azi ko gashirabake ari umusazi? Urabivuga se urabizi mwana wanjye? Kubana n'umukobwa abyaye ni amahano nk'ayandi yose nyine nawe ubyumva. Mva icyo ndikinzanye se. Yego nenda kukubwira buriya butaka bwo mu rugo ndenda kubugurisha nari nabibwiyeho umukecuru na Perpetua nagira ngo nze ngo urebe ujye kumpimira. Iyo ahubwo rero ntiwumva se reka nze tujyane ma ndumva harimo akantu ahubwo haguruka tugende. Haguruka tugende rwose nta n'ibindi nirwa nkora bindi tugende bikurangirize. I'm going to go to the house. Ariko byo muhakoreye byonyine nagere Kigali shado ntore mama akune none se sha kuzi uko nta kibazo cyanjye nawe aho kugira ngo nce mu isatire nera buri jo wanije agashaka shaka gatoroma imbere urumva byashoka nige kuzana amazi wowe uyi kibazo sa amazi ubonye se sa sahiri ubundi riko tukuri bona ni iriyoboze urumva njyana mu manama atandukanye ndabona risa n'iryo wa mucuruzi kanane amacuruzi se yaryigondera eka urumva ntabwo yaryigondera urumva n'umwe arijyana mu manama atandukanye urumva ndamureze tujyebe sha umukunjo ako unije agashate nkagashyiramo imbere kugira ngo urubanda rutanye udashaka se urabizi ko ndi umusirimu upfa tuzagura kana ariko kukagura gusa se ngiye dore dore umva ntubizi se ko ngiye ntarimbwa aki none se ubwo ngubwo ugashyira ahangaha nta kibazo ubunde ubunde biraboneka ko narahenze kanyaruke ngaza mana muri isi muri ni wowe mana we amakuru mana we muri nagusha kumva ko nawe ngukumbuye amakuru ni meza muri shana nawe ngukumbuye shana ngira mba kumbuye cyane ako muri mbabari utaragera iwanyu tubanze ducana nkubwira inkuru inkuru ubwoko kise umva ngufitiye amakuru mana yange nago wabyumva bibaze umva ahubwo ngwino nawe ngiye araye kumva Haruzi. Ngusha. Sena shatu nayo kwitoroshye. Sure. Kuna ipeso birosha. Yo stije gezwe. Ni gezwe. Yabasirimu. Yabasirimu nawe. Ahubwo noneho shako ibintu bigiye mu buryo urusha nkohereza amasezerano kandi ntakuka sibyo ni uko ubundi mu kwimura iduka ryanjye ni ibintu ntarabishyira ku murongo neza ariko nimara kubishyira ku murongo neza uzazunga inzu gushaka njye nzayikugurira njye gashirabake irambere ni burundu ni burundu urakoze cyane urakoze kazi mama rero ahangaha niho nyine mu mushoramari cyakoze we mfa ni umuyaga mure singiye kukubeshe
ariko se iyi myumbati mbonamo babanjije mukayikuramo yego iyi myumbati tuzabanza tuyisarura waza tuzamugurisha ubutaka bwonye n'imyumbati tuzayisarura none hapfariya kuririya myenzi harya se wo hagarukirara reka da naguze uko buri butaka bwo hepfu twabuburanye se none se murashaka mwangaye miliyoni 10 yego yesu wabambwe miliyoni 10 zose yakoze ntakubeshye nukuri hari hakwirize reka kandi mama ashaka miliyoni 10 ngo nkuri yakoze genda umva ari ukwifuza singiye kubabeshya aha hantu ntago hegera umuhanda munini nibura nka kaburimbo nahajya inyuma ariko se uri ya ESPE na Murisa muri uraho neza yeza akuzwe iteka ryose dore iki nacyo dore uko yabaye we urashaka kurarura umwana w'abandi nta soni nta n'isoni ufite ako mana uri kumukomeretsa ako kantu ubushyizemo ntago ari keza nta kibazo muri nyibwirira n'atamakuru yawe n'amakuru y'ikigali sha ikigali biragenda ni amahoro mama sindinda yose reka mbenjyanye na Murisa gatarani ntureba sinabikubwiye do muho muho waza umva muri hagara hanganze n'igikapu cyanjye wa mukobwa yagiye sinzwe igendeje niko sipe nakubwiye ngo iki sinabwiye ngo ntuzangarukire mu rugo ahangaha ntabwo ari kwa Gashirabake uranyumva kandi wa mukobwa ushishwa nabi uranshaka wiki uranshaka kamunani nkora iki ngire nti ese mko ibyo ni ibicyuhetse muze mama se wavuze ko utanshaka nyine nje gutwara imyenda yanjye ngo nigendere cyangwa ni imyenda y'abavandimwe bawe upakiyemo nkakoze mama wagiye ureka abavandimwe yanjye se wandusha imyenda ngiye nkwereka imyenda yanjye wagira ngo iyo bambara yo si yanjye natwara imyenda yabo bandusha imyenda ntabyo nkeneye kurebamo dore bamwiki aye wewe ayo we icyakoze abakugira iyo nama baragushuka mbabajwe n'uyu mwana wawe ugendana nyibisiriza mbiswa tagiye none ndebe icyo bazajya bambara cyangwa iyo bambara gasiya umva sinzabona ungarukira mu rugo birare bakubwira gashirabake aramwitiranye koko nzagire nte nkanjye koko nzagire nte mana yewe rwose mva koko mana nsenga koko nagucumuyeho iki koko abakobwa banjye banyima ibyishimo ngo ni Gashirabake cyangwa yarandogeye mbihamye se ariko mana ni wowe gisubizo ubu ngiye gusenga nsenge umutima nkwerekeze kuri wowe nizeye kuzampa igisubizo kandi reka niramire nukuri njye nahuye na Gashirabake ansaba ko mubera umugore urikumva
gigashirabake ntacyo nkikubona kandi urubyutse nakuyumvise amishoro nyinshi urumwe muno tugende ngo hiduka usirimo kugende kama mbaye mbasha ariko gashira n'ukuri ibyo bintu biteye ubwoba ariko se ubuteye ubwoba bwiki se amagambo ye naso yaze ngiye ukuntu nabyumvaga nyine gashiraba numvaga ngiye twabikorera Kigali kuko Kigali niho nta muntu tuzi ariko se ufite iki kibazo Ikigali se nzafata n'iduka ry'umurenzi cyane Kigali ahubwo wowe wakagomba nubwo naba nkorera Kigali urumva ufite akazi keza uzajya ubukorera hano ucuruze ufata iduka sha nkwatse sha byavuga nibyo waba witonze tukabanza tukareba ibintu ukuntu bimeze nose muyobozi ntabwo ubizi ko yabyanditse akabyandika mu ikaye akabyemeza akavuga ati ngende abasezeranyije ntacyo muri umuntu ntiyari ahari ntabwo ari uhari muze mbakize mwangwe no gukize sha akureka mubwire urazi wowe byemere byemere ubundi agwira aduka nzajya nkusigariraho urumva nari kubyanga maze sura byemera ako nukigira umwana urumva nyine nakangarira aduka kiriya gisaza ubwo Angelique yabivuze hiki umva Angelique nukambwe Angelique naramujujubije aratoro magi Kigali kandi ndi kumwe na murumuna wanjye kumva ntago ariko tunare turi babiri cyane aho ngaho warakabije rwose gashira bake umvuze ko zitaheruka inaha ikintu kigezweho ni umusaza kuko njye sinajya guhinga sinahinga pe shaspe ndumva mutorohewe nari nyuze inaha rero ngo njye kureba mama tuganireho gatoya ubundi nisubire i Kigali sumbwire wezi siko kuko utaheruka inaha kamubwire mama wazi ibintu yakoze yagenze gute mama naguze ibintu yakoze agira atya ahimbe ngo yapfuye kumba amaze iminsi itatu na muyobozi kwa mukobwa uri muzima ubwo rwose mama yabikora mama wa yarabikoze no stress ziragenda ziramwica papa wamutesha umutwe mama aratoroma i Kigali umva nkubwire rero mukobwa mu byuki na nabyo famiye yanjye ifashe hasi ntago papa yamutesha umutwe ku buryo yajya kuryama na kariya gasaza ni kwa muyobozi ahubwo se wagira ngo kishwe n'inzara Uzi ngo baryamanye rimwe inshiresha tu mama wayongera karara umva nkubwire fasha hasi mama ibyo ngibyo uri kwigira byose ujye uvuga ibyo wanyu gusa abantu bemwa gatatu cyangwa gatatu muri se ko mbona utampubira neza shot ishinje murakajwe n'iki ndabona rwose iminsi imeze neza rwose ntacyo wayo ni mpamo y'imana ndabona rwose ibintu arimo amakuru y'iminsi se ni meza ko gashirabake nta soni ugira isoni se zikisha isoni ninereye isoni ninyariye ubindi umbwira ngo isoni ari njye nkawe ninde wakageze isoni utangiye kunyurira noneho ku buryo wambwira ngo nta soni umuntu umwana nkawe ejo bundi ntabwo nakubonaga shawe wambariye maniforme uvuye ku ishuri wowe none utangiye kunyurira ngo nta soni ngira isoni zikisha niko ninereye yabwira ninereye ninyariye ku buryo wambwira ngo isoni ubusa ninjye nawe ntidukwiriye kugira isoni umwana w'umukobwa nkaba atumwa umuryango akajya Kigali akajya komongana akagira gusa ababyeyi bawe uzabakura ko bomonganye nabo agahinda kabisha wasanga baraniyemo unsure ndakunyurira kujya Kigali wowe ntago wagiye cyazo ntago nakubonye wowe umbona wowe ndavuga ngo nibigambo bagenda utoragura hano hirya no hino ariko ibyo kumbwira ngo wambonye hese unse niyo byaba ibyo bigambo ntoragura cyangwa ibya hehe na hehe ubundi umuntu ungana nawe ubona ibintu ukora bikwiye ariko si biki ko nagukoreye iki ko nabamereye urutukura we nagukoreye iki n'igihe duherukana koko mu by'ukuri si yo mpamvu mvuga ngo ni bya bigambo rwose wisubireho ibintu ukora ntabwo bikwiye umugabo nkawe wiki uyu mwana w'ejo bundi aranyurira akanyura nkaho yorere ntuze ipapa sha buretse ariko kire gahunda bigeze nk'amare byari ya mbere ya kabiri ni muco bitesha niko sha uribuka cyagesha aho indirimbo wa mukobwa wari uteye ubwuzu ufite ufite marisha rero abiruka ufite ibibuno binini muri watu sha nuwo nese nta wogeze ubona hano sha ejo nibwo yarara ahanga ariko mfite nomero ufite nomero n'ukuri ndayifite kawose sha mpereza sha mvugisha muri telefone wanditse ngo ukishaka karize
karize naryo urareze shamuca ndarize cyane natunga numero se ntazize naryo ko we ko ntangiye kumva ukora shamuca umva mubwire uzikora irimo ko gutungana ubuse wayibonye tubona wayihawe nando ndo haro ntabwo ari mucoma ni gashirabake eh none se ubu wandenje uti oya iyanjye nyine yashizemo amayinite yanako yashizemo umuriro eh ese wandenje ute reba amaze byeri ya mbere ya kabiri ya gatatu uri hehese ubu ngubu koko mu byukuri aha handi nyine kukabara eh ngo turamwere iki we none se reka nkubaze ninde wakubwiye ko wajya mu gishango kaburamo ibikeri sha eh cyangwa se wabonye hari umucanga ubura mu nyanza amafaranga yanjye nayo mwimereri ntabwo ari ayo kurya ngo umuntu aje eh mu minota ingahe aha eh okay mucho rero nubwo nteje telefone ariko tujya mu ndabyishimiye urebye nabi twajya mu nkiko Nasoni ubwo se wambwira ko utunze nimero z'umugore wanjye mu guhe buryo no ese ko bambwiye ko atari uwawe mwunguke bambwiye ko atari uwawe bakubwiye atari uwawe we muco urarya umwungu se bibamba oya bambwiye ko atari uwawe gashirabake niko gashirabake uraho ako sinakubujije ko hano nta santimetero byibura nese santimetero iri he nkobera shaka uraho hindukira ndebe shaka nese shaka urabona bampinduye se oya ni wowe ore mama y'imana gashira bageza aho ngaho mbabare akumva umubwira ni impamo y'imana ubu gahundi hari niyo kurya amafaranga yanjye nawe tukayarya kabisa ukumva kuteneza none ko buryo byibura ariko rwose gashira bake cyakora wenda nitugira icyo twibwira hari ako nateretsemo kabaga aho gashangira kimitwe Jureki mitwe. Mitwe. Ushatse kuba kutara udakundana na ESPE. Mudasigaye mubana. Umudugudu wose urabizi ko ESPE ari umugore wawe. Usigaye ubana na ESPE none uri kunzana hi mitwe. Kakana kakayubika kandi kakana. Urafata umugore wawe ukamwita umwana. Nase urare bugasanga. Oya urare bugasanga nje nawe ari njewe. Nakugura na ESPE koko. Gakana kana subiri mu nakonsa. Oya sino kukonsa. Kana ako none uri kankubaza. Ubundi ESPE. Yego nakana keza kakayobe kameze ukuntu akagore kawe bishireho byuzuzi ngenda kujya mu uje usoma bibiliya ubone ndasoma nyine buriya muri bibiliya hari mirongo bakwanditse nuko bibajya gushyiraho ifoto ngana nawe rero uzagiye tuyishyireho ukurikije uguntu uteye hejuru uri muri Matayo noneho hasi uri muri Mariko ngiye iyo nyisomye kubera ko nkunda kwisoma mpita numva ari wowe mwenyine mu gashira bajya ungabanya imitwe na muntu utabizi muri uyu mudugudu ko ESPE ari umugore wawe murimo murabana rero nukajya umwihakana njye ndajya ngo nkubwire ngo ESPE umbwira uriya nakana niyo muganga yamunyandikira kajana njye sishobora kubana na kariya kana ariko uzi yuko naba nitesha agaciro ibaze rero umudugudu wose urabizi urumva namukuguranishije babarira rwose ibyo koko urumva bibaho gashirabake isiyanone